Allo? Chérie, wageze mu rugo? Yego gakwe. Kutahise umbwira ko wagezeyo se? Eee, byanciyeho pe. Byaguciyeho bijya hese? Ntabwo nabyibutse kukubwira pe. Ariko izina ry'Imana, ubwo se njye Gakwege ntuzanyibagirwara? Ngaho nyumvira. Ariko gakwe, uziko ibyo bintu ngiye ntajya nanabitekereza. Aha, ubwo ntubeshya. Ni ukuri pe. Erega rwose nanjye Gakwege buriya mba nguhangayikiye, wumva rwose ibyo unyihanganira pe. Nta kibazo, chéri wanjye. Ariko shahu we, hariya hantu twari twasohokeye, umva nabonaga cya korode kikwirebeshwa, dutambika kikakwirebeshwa, ariko noneho icyanyemeje ni cya Rudoviko sha. Uzi cyagiye tugitambukaho, umva cyakurebye, mbona noneho kirebye no kuri nyashi, kikaba kizana ururimi ngo buriya. Reka nkubwire, uzi ko twagezemo harya imimi imbere, nkahita nkubwira ngo reka nkore baka nsubire inyuma njye kuri toilette. Buriya nicyo nari ngiye kureba. Yiwe gakwe, ntumbwire ko ariwe wakubise Rudoviko. Bamukubise se? Cyane. Uzi ko nasohotse ngasanga bamukubise, bamunogeje koko. Yewe sha, cya Rudoviko nyine ntikihangana, ariko nyine nacyo rwose kijya kireka ubuhehesi. Ariko ubu se we wamukubise? Oya pe. Cyakoze umuntu wamukubise ubanza arenze pe, kuko yamukubitanye ubwenge bwinshi. Eh, erega rigiye Gakwege, buriya no mu busanzwe ndakaze ngewe, buriya mfite ubwenge bwinshi. Nubwo hashize buriya cyari Defonse ninjye wari wagitikuye da. Kumbe ni wowe? Yamaye inka, harya ubwo ndabivuze? Cyane, wivuyemo. Erega rwose chéri, buriya ni wowe mba ndwanira, kuko ngewe Gakwege buriya rwose izina ry'Imana mba numva nyine nakubereye umurinzi, nakubereye Samusoni, nkubereye nk'intare, urumva n'intama, ibintu byose. Jya witonda cyane pe, si ngombwa kurwana buri munsi kuko ntawe uzantwara. Yego rata, ariko chéri, dutaha wabonye ikigabo cyaduciyeho cyari cyambaye ingofero? Shaka kwe, murekure, ninjye umuzi, we ntabwo umuzi. Reka, usibye uriya mutwe se nabonye afite umeze nk'idebe, hari ikindi kizima wabonye afite? Uzi ko nawuboneye muri iriya ngofero yari yambaye, izina ry'Imana nkagira ngo ni ipapayi neza neza, wagira ngo hari uwundi yari atwaje pe. Shahu, uri umugome, uzi ko yari papa wanjye? Ngaho karabaye. Allo? Allo? Ni kuri butike? Yego niwe. Eh, genda Gakwege. Gakwege wuhe? Eh, ya boga yari ikunda kwiyambarira udusarubeti. Umwe ugira utugambo twinshi? Yego, wamenye rwose, ni uwo. Eh? Kudaheruka kuduhahirara? Eh, ariko wa mugani rwose nanjye Gakwege wenda genda yewe nkihugiraho nyine, mba ndi gukora utuntu twinshi nyine, ngenda nshakashaka ubuzima, nawe urabizi, niyo mpamvu buriya naherutse. Ariko gakwe, nimba nibuka neza, ubwo uheruka hano sinagukopyera? Oya, nta mwenda nkurimo pe. Okay, reka ndebe mu ikayi. Eh, mwikayi se? Ariko menya ndirimo. Dore ni naryo ryaguciye hano. Oya pe, erega ngewe buriya Gakwege buriya ndishyura, nuko wenda rimwe na rimwe mfata nk'ahantu umwenda ugasanga nibagiwe, ariko ahantu nibagiwe rwose umva ndahishyura 100%, ndenzaho n'agatipu. Rwose uzagira unyishyure pe. Humura rwose pe, ahubwo se wampaye utundi tuntu? Nongereho andi kandi n'aya mbere utarayama? Oya rwose, wigira ikibazo, ejo nzayaguhera rimwe. Okay, ngaho mbwira icyo ushaka. Mufite ibiraha? Yego, birahari. Birashyushye? Umva, cyane. Aho ni sawa kabisa. Kimwe nangahe? Ni 200. Iyashiririye se yo nangahe? Ni 50. Eh, shiririza 20, ndaje nzitware. Allo? Allo? Bimeze bite Gakwege, chéri wanjye? Gashirira amenyo. Wiki gakwe, wabaye ute none? Are, uranyita chéri? None se kandi sindi chéri wawe? Yego ye, ndi chéri wawe. Hari imodoka wari wama nk'abandi ba? Wiki? Iki nawe, reba ubu ngubu abandi bana baba bari mu rukundo neza bagatanga imodoka. Reba nka Rusine, ejo bundi si yahaye imodoka umuchéri we? Reba nka Karaputoni, si yahayemo umugifuti we akamuherezamo imodoka? Reba nka Kinyusi Melody, Bruce Melody, si yahaye umuchéri we akamodoka? Ariko wowe uri aho ngaho ngo chéri, ngo Gakwege, ngo chéri, Gakwege ngo chéri, ntacyo biba bivuze nta bikorwa. Ariko se muri abo mbwiye bayitanze, wumvisha hari abakobwa barimo? Eh, ugira ngo se bariya abahungu nubwo bazitanga nibo bazigurira? Wapi. None se bazigurirwa n'abandi? Bariya bakobwa b'abachéri babo nibo bazibagurira, noneho abahungu bakareba bagasanga navuga yuko ari chéri we wayimuguriye yaba asebye. Izina ry'Imana, reba nka Bruce Melody nyine avuze yuko umugore we yamuguriye imodoka yaba asebye, noneho akavuga ati madamu tugomba kubivuganaho, ukavuga yuko ari ngewe rwose ino modoka wayiguze nkayiguhamo gift. Ariko wabeshya, wabeshya koko. Erega ngewe kuba nagugurira imodoka nkayiguha nta kintu biba bitwaye pe, kuko ngewe nanayiguha. Ngewe Gakwege urabizi, ngewe narenze cyane. Ariko mbagira ngo ndebe yuko nawe unekerezaho. Ese nyuma yo kuntekerezaho, iyo modoka wayingurira ukayima? Kubera yuko uyimaye waba wubatse urukundo rwa danger kandi rukomeye. Gakwe, bitewe n'ukuntu nkukunda, niba aricyo cyabikwereka nzayikugurira. Aho ubundi ni wowe chérie, abandi bafite ibisherisheri. Gakwe, tukiri aho ngaho, uretse utanyibagiza. Iki se kandi? Sonia ninde? Wowe se Rudoviko ninde? Eee, chérie, I love you. Hey, I love you too. Alo? Alo? Ni teacher Gakwege? Gira uti teacher maître Gakwege. Na maître ririho? Erega buriya nubwo muba mubona mbigisha kuriya, buriya ndi na maître mu bintu bijyanye na karate na kung fu. Teacher, kumbi wize na karate? Ongeraho na ka kung fu, uragakuriraho iki se? Amaye inka, urya Rudoviko cyagiye yagize amahirwe. Erega buriya maître wanjye wo mu Bushinwa yarambwiye ati: "Mwana wanjye Gakwege, rwose nkuhaye ubumenyi bwa karate, wakubita abantu bose wabamara, ariko rwose ujye witonda." Ye baba we, burya cya Rudoviko nzakiburira ntikizongere kugusuzugura. Oya, uzakireke mbanze nyereke udushorogenge. Utwo se ni uduki? Izo ni technique nyine zimwe mu mirwanire maître yanyigishije. Ayiwe, ni ukuri uzamubabarire, teacher. Umva, zakimbwirire ngo ninongera kukibwira ngo kijye guhanagura ikibaho kikansuzugura, umva nzakimena. Yego rwose, ndamubwira. Kandi erega nabwo nuko ari wowe umuvugiye, ubundi mba naragikubise da. None se teacher, ko muvugiye ubu, mbere naramuvugira ko utamukubise? Ntabyo uzi se? Ibiki? Buriya nakubonekewe kera yuko uzaza kumuvugira. Ariko teacher, nawe ubwo si ubeshya? None se kukubeshya byanyungura iki? Cyane ni wowe pe. Ariko se wa mugani, ubwo nijye gusa wabonekewe? Cyane rwose, ni wowe gusa. Teacher Gakwege nawe. Cyane, erega buriya ni nawe munyeshuri rwose ngiye Gakwege nigisha nkumva ndishimye pe. Reka. Rwose buriya iyo wasibye nanjye nigisha ntameze neza. Ariko teacher, ntabwo uri kumbeshya? Ariko sinakubwiye, mu bantu nabeshya nturimo pe. Okay. Ahubwo se nawe mbwira nyine, ngewe umbona ute buriya? Nyine nka teacher wanjye. Oya, tuvuye nyine mu by'aba teacher. Tubivuyemo gute se? Ne buriya ubona nari beau gars? Simbizi. Si ubizi gute se? Ntabwo uba undeba? Cyangwa nzabanze nkwereke ibituza byanjye? Eee, teacher, ko nabonye ibituza ari nabyo ra? Iki? Umva, uzaze mu rugo nkuremo agapira nkwereke. Mfite ibituza nk'ibya Ronaldo, six pack nk'iza Neymar. Umva, ndakubwiza ukuri, ndi beau gars birenze urugero. Cyakoze teacher, hari ikintu nkukundira. Hari ikindi kitari ubu bu beau gars bwanjye se? Oya, si ibyo. Oya se? Njye nkunda ukuntu uhora umeze neza, nta stress. Oya, ni ibisanzwe rwose, nk'uko nanjye Gakwege nyine ndi udasanzwe. None se Gakwe? Karame. Ni gute ubigenza nyine ngo ube umeze neza, nta stress ufite? Nyine urumva, ubundi ukuntu ngewe nteye, umva, sinjya mburana n'injiji pe. Iyo numva hari ibintu uri kumbwira nari kumva neza, mpita nkubwira yuko uri mukuri. Ariko ndi kumva ibyo atari byo, uba urimo kwibeshya cyane. Nawe uri mukuri. Alo? Alo? Uba YouTube hahiye, hahiye n'izina ry'Imana. Eh, iyo YouTube ni iyihe ngo mpite njyaho ndebe? Ngo iki? Ngo ntabwo yizi? Jya kuri YouTube wandikemo Gakwege Official. Umva, ndabyibutse koko, iyo YouTube ibaho comedy za Gakwege na Za comedy zose, za zindi ngo nsebya ngusebye, niho zibereye. Ndakubwiza ukuri, uraseka utembagara. Ngiye guhita njyaho mpite nkanda subscribe. Ukuri, genda ukanda subscribe, izina ry'Imana, uraryoherwa kabisa. Sera ubundi nicyo ngukundira, ariko pipi wazaje nkagushyira mu maguru. Ayo ndimo se ni burende? Alo? Yes, alo. Eh, Gakwe, ni ex wawe Kevine. Yego, ex we. Ese wambwiye gahunda y'ubukwe bwawe nkazabutahara? Gahunda y'ubukwe: gusaba no gukwa i Rubavu mu rusengero Rusizi, kwiyakira Kayonza, urugo rw'abageni Igikonkoro. Alo? Gakwe, nahuye na ex wawe sha, yabaye icyuki ngo ngwino urore. Umva, ngewe Gakwege mubwire, ntago nasubira muri classe narangirijemo ngo ni uko bayisize irangi.